Nabyita iki? Ni gute abanyamakuru nabo bajya mu gushyushya inkuru? Abashyushya Shyushya. Abashyushya bihari inkuru. cyane for the views. Icyo kugira ngo biba bivuze. babone views. Ari ukuntu abarokore Icyo biba iyo bivuze. musenga Imana irondora umuntu ngo gushyushya inkuru. Icyo biba bivuze nibyo Ntabwo baba umurokore bifuza. ashyushya inkuru. Nibyo baba bifuza. Ni gute none se umunyamakuru niba Ni ibyifuzo Reka nyine. nemere kubyifuza mu mutima. Hari abambibye. None se nawe- Hari bambibye uwitwa Mutangazaji, we yambibye saa 7 z'ijoro. Zo kuwa kangahe? Ariko Zo kuwa Zo kangahe? kuwa Kuwa kane. Ubwo ni kuwa Uryamye gatanu. nijoro? Ndyamye nijoro, ariko nari natinze kuryama, ndabibona. Ariko ubwo hari habanje ubundi bunimero bwinshi Utazi. ntazi. Urumva nimero ntazi sinagira, ariko Ngo wumve ko telefone ntungurwa no kubona na Mutangazaji arimo ambipa saa 7 z'ijoro kugira ngo yumve ko ibihuha bakwirakwije Ari byo. byaba byabaye impamo. Abona ubyo nabitangaza se. Utayitabye. Aconfirma ati kabaye. Utayitabye atavuga ati "Breaking news." Naramwandikiye, nahise mwandikira, ndamubwira nti bamfunganye telefone, ryama ndafunze. Ati aho ufungiye twemererwa gukora gukoresha telefone. Bamfunganye telefone, babwire na bagenzi bawe muryame bwije. Urumva? Aho rero niho ntinya. Aho turi twemerewe Aho rero gukoresha niho nibaza telefone. ngo ni gute abanyamakuru bashyushya inkuru zari Urumva, urwango iyo rwivanze n'ishyari, rukivangamo Bibyara ikindi kintu. rukivangamo inzoga, ruragenda rugakora ibintu bibi cyane. None naje mu isura ya Netanyahu. Rugacurika ubwenge bw'abantu, ubwenge bukicurika. Ese ubutumwa burakomeye. Aje mu isura Niko ya kuri. Netanyahu. Uko ni ukuri, kuko iyo igihugu cyose ibintu bidahari, nta muntu urahamagara telefone yanjye, nta muntu. Urumva, urimagina nk'umuntu uvuga ngo muhumure, nawe erega baramutwara, nawe aragenda. Ajyanywe n'iki? Urumva, urabizi neza ko APR kuva yabaho yitwa APR niyo kipe mu Rwanda ntarurirana nayo indege. N'igihe byashobokaga narababwiraga nti simboneka, nkohereza abo dukorana ba Eme n'abandi bose bagiye bagenda, sindinjira mu ndege. None se uhuza ute Karenzi n'indege n'abagiye Hari i itike. Kayiro na case ihari, ukabihuza n'ibyifuzo byawe n'urwango umufitiye n'ibindi byose biza bite mu by'ukuri? Bihura bite ibyo bintu? Ku buryo ujya gutesha umutwe Abanyarwanda Ahubwo abantu bakabishyira no kuri bize abantu mikoro. Bimwe Eh? na bimwe ngo Cyane. abanyamakuru bagenzi bacu, ibyo bintu byo gushyushya inkuru Iki babishyira ngo kuri sinkirimo. mikoro. Oya, bisigaye biriho ari byinshi Iki cyane. sinkirimo. Wenda hazaza ibindi, nta kibazo, ndi umugabo, nafungwa nk'uko n'abandi bose bafungwa. Ni iby'Abanyarwanda, icyo cyaranze, mushaka ikindi. Icyo ntawe mpuriye nacyo. Mureke no kubeshya abantu. Nta wigeze ampamagara, nta rwego na rumwe rwigeze rumpamagara, ntaho mpuriye na case Hari ziri muri n'abavuze ngo APR. yaritabye, ngo baramubaza. Nyine ubwo urumva ngo arataha. None se mfite ubuhe buhangange butuma aho abandi bitabye bakabafunga, Ahubwo waba ukomeye cyane. njyewe nitaba nkataha? Ntibishoboka. Waba ukomeye cyane. Abanyarwanda rwose ndahari, meze neza, bankunda. Abanyanga babyifuzaga bihangane. Ariko ibyo Nuko kubika bimeze. nijoro, reka reka. Reka reka reka, ibyo kurara mumbipa. Wenda yahamagare no mu gitondo avuga ati Oya, amakuru hari ari abambipa, gucaracana. hari abambipa ku neza, bankunda, avuga bati turagira ngo tumenye ko uri amahoro. Bitaba iyo nkuru mbi. Ariko abambipa bashaka inkuru zo gushyushyuriza, zo kugira aho bari mu tubari bakansindira, rwose ndabihanije. Barayinkera. Ndabihanije. Bari kuri kit kirefu, kit kirefu, kit kirefu. Rero mwumvise Esikara arahari, Samu Karenzi arahari, Kazungu Clever arahari, ndahari n'umucamanza mushya arahari. Abantu bararengana. 3400. 3400.